Iya, ni rukuruzi, ni magnet rwogera wiyambasha. Bimeze bite? Razigira gute? Iya, tugiye kwitangira kandi gafilime kongera iminsi yo kubaho. Murabizi filime zanjye ukuntu ziteye, ziratandukanye, bifite umwihariko. Ndagira gukurikiraho niba ushaka kureba filime z'ubwenge ndetse n'amaseri yongera ubwenge, ya maseri ureba ko ugahita uca ku bwenge ndetse akazagufasha no kugera mu ijuru. Dore uzajya uhita ureba izo nimero zanditseho 0787021931. Iyo nimero niyo nimero ukuraho agasobanuye kose ushaka ku isi hose aho uri, ndetse uyifate mu mutwe, ndetse uhita uca no kuri Instagram yacu. Iyo nimero byanze, uca kuri Instagram yacu naho wandikira izo nimero uri kubona aho, ninjye twivuganira. Ariko izo nimero dufite abakozi babishinzwe, cyangwa se ugahita uca kuri Telegram yacu, nabwo wanditse William the Future, uhita winjira muri chaîne yacu. Muri iyo chaîne yacu yo kuri Telegram ukuramo filime nyinshi nyinshi ziba zirimo. Iyo washaka ukanagura. Iyo wibutsa, nta filime z'ubuntu zibaho, zose ziragurwa, uretse ko zigurwa ku mafaranga hafi nk'ubuntu. Warner Bros Pictures, hey, Time Warner Bros Afshash, aho niko basoma. Mwebwe nimusome Afsal Film, basoma Afsash Film. Tugira kurikire nuko tuyitange. Iyi ni indi filime yongera iminsi yo kubaho. Ndi rukuruzi magnet rwogera, ninjye ubazaniye filime z'ubwenge zongera iminsi, William Mr Beyond Boy, abanzi banyita Mr Action. Iya, nuko tujye gatangiye rero. Bimeze bite? Murabizi filime zihariye, za filime zongera iminsi yo kubaho, za zindi z'ubwenge zongera iminsi. Shukuru yakagarutsemo, uramubona, mwibuke muri The Twin Love uwo musore n'uwo mukobwa, mwibuke muri The Fates of Love, filime igiye gusohoka mu minsi mike cyane, nabwo muyitege. Ndetse ababanje no kunonosora bamaze kwishyura n'uyu munsi, bamaze kwishyura kuri za nimero namarangije kubereka mu kanya, ubu tayari batangiye kududuba. Njye ubabwira ndi rukuruzi magnet, ibintu byanjye bikurura abantu, nicari hano n'amafaranga akaza nsanga. Iya, aka ni akandi kandi tuzanye ku bwenge kongera iminsi. Murabizi filime zanjye nta kavuyo, nta bindi, nta rusaku, zuzuyemo ubwenge, urukundo n'agakiza kenshi. Ubundi nicyo mba ngambiriye, niyo mpamvu akenshi utazabona hari filime nazajya mbahereza. Za filime zidafite ikintu zibagezaho ntabwo izo nzizana. Iya, basi twidudubira. Bimeze bite? Birazwi guti nakabazaniye, nuko dutangira. Rero ukurikire, dutangiye dute? Rero utega amatwi witonze, ndi rukuruzi magnet rwongera. Zarok. Tutangiye gute? Hari utwana turi kugira gutya, turimo tuganirizwa. Kumbe uko tuganirizwa gutya harimo n'umuntu mukuru hano. Ni utwana dutatu. Utwana urabona ko ari utwana twiza, ariko harimo n'umugabo aho ngaho. Buradan gözünü Zarakunga ibitekerezo bye byose ngo yari yabishyize ku ifarashi. güzel bir beyaz at kestirmiş. Kandi iyo farashi yari nziza cyane. Onu çalıp o Yaje kuyiba, arangije kuyiba ormanda son. atangira kwirukankana iyo farasi. Ama kötü Ariko- bunlar da atlarıyla Abo basore babi bari bamukurikiye cyane. peşindelermiş. Batangiye kumukurikirana abasore babi akimara kwiba iyo farasi. Zarok Nabo bamukurikiye ku mafarasi yabo. çılgınlar gibi kaçarken bir Mu gihe rero Zaroku yari arimo ari gucika, ari kuva aho ngaho, nibwo nyuma yaje kwitura hasi, ava kuri ya farasi y'umweru yari amaze kwiba. Hikaye en başı bu değil ki. Ariko iyo nkuru ntabwo yigeze itangira gutyo, uri kutubeshya. Doğrudur da. Nibyo koko, iyo nkuru ntabwo yigeze itangira gutyo. Kumva ubaganiriza inkuru, ubanza aba ngaba bayizeho gakeya, bari kumubwira ngo ntabwo yigeze itangira gutya. Yani o atlardan önceki kısmı da çok güzel. Kuko nyine igice cya mbere cy'iyo farasi cyari sawa cyane. Onu da anlatsana. Tubwira icyo gice rero. Ya tamam, ben geçen hafta burada kaldık diye buradan. Nyine nta kibazo, reka ntangire aho ngaho, kubera ko aho nari ntangiriye, nari ntangiriye aho ngaho kubera ko nari gutekereza ko ubushize icyumweru giciyeho aribyo twari twaganiyeho. Ubwo urumva ko nari nihuse. Şey ettim. Peki Okay, ntari peki. Zeliş Zarishi göğsündeki yarimo ari kwireba muri miroir, lekenin arimo atekereza aşkı afite cya birthmark. Birthmark ni kwa kundi umwana hari ukuntu avuka bakamuhereza nk'ikimenyetso akivuka. Sasa ngo hari umukobwa bitaga Zerishi, ngo yari ari kwireba mu ndorerwamo. Masallarının prensi Ariko afite ikimenyetso cyo kwivuka, icyo bita birthmark, ndetse ni ikimenyetso ushoboye guhabwa n'ababyeyi, bakagira ikinyuguti bakwandikaho, bakwandikisha wenda nk'uruhindu. Kera barabikoraga kera. Noneho ahangaha baravuga ngo düşünerek uwo Zerishi yari afite icyo bita birthmark ku aynaya bakmış. kuri we, ku mubiri we, agatekereza ko ndetse. Nanone ngo ibyo ngibyo ari ikimenyetso gishobora kuba cyaraturutse ku gikomangomakazi, gituruka muri za nkuru yabwirwaga. Bu da başı değil. Ariko iyo nkuru ntabwo ariko itangira nabwo. Çocuklar doğru söylüyor. Aba bana ibyo bavuga nibyo koko, nanjye inkuru uheruka kuhita ntabwo yatangiye gutya. Yani geçen hafta anlattığımda ben Kuko igihe watubwiraga ubushize buradaydım. watubwiye ibitandukanye. Şimdi babası elinde Waratubwiye ngo papa wa Zeliş ngo yarategereje ku muryango kovayla kapıya dayanmıştı. ngo kandi yari afite indobo Babası içeride çığlık çığlığa çocuk kandi na doğurdu. mama wa Zeliş we yari arimo ari gutaka ndetse agiye kubyara, niko watubwiye. Tamam. Okay, sawa sawa, tamam. Mustafa elinde sıcak su kazanıyla Mustafa rero nibwo yari agiye kujya mu cyumba cyo kubyariramo, umugore we yari arimo abyariramo. Doğum odasına doğru koşarken Yari afite ndetse n'indobo y'amazi ashyushye. Zarok. Zaroko. Bir varmış bir yokmuş da. Iyo batangiye inkuru baravuga ngo kera habayeho. Tubwire rero. Bir varmış bir yokmuş. Kera habayeho, ahita atangira gutya. Ni Zaroko ubaganiriza inkuru. Gira ukurikire hano ngo hari uwutetse. Utetse amazi, yazanye cya kidobo, turari ikidobo kirimo amazi cy'igisafuriya, ukuntu azana ngo umugore yari ari kubyara. Gira ukurikire. Sen dışarıda dur bakayım. Umva, guma hanze, umugore yari ari kubyara, bari kumubyaza hano. Gira ukurikire. N'urutonde, ndagusabye wisunika cyane. Baravuze, dogiteri yari yavuze ngo mu hantu hawe ni hatoya, ntabwo umwana yahita acamo, twara gakeya. Umugabo ari kubwira umugore we ngo ahantu ni hato, ndagusabye ceceka, niyashaka yacika. Umugabo arahangayitse, nzi impamvu ahangayitse, ndakeka ntabwo arayumva ngo ahantu h'umugore ni hato cyane, umugore yari ari kubyara. Ndagira ukurikire witonze kuko tuyitangiye. Gerçek gerçek ama ki bu dışarıdaki Kuriya mugabo we ntabwo aseceka byibuze, ariko dutesha umutwe. Git sustur şunu. Genda umucecekeshe. Ama doğdum hemen. Yavutse umwana wanjye urushyi yitwa Mustafa. Buriya ba Mustafa bakunze kuba atari abantu bari sérieux cyane. Umugabo bamutera ijambo, utwana twari turiho turaseka. Bakwereka ku rundi ruhande, kumva hari undi mugore usa nkaho nawe ari kubise ndetse yenda kubyara. Kugira ukurikira. Hakkı Bey, Hakibe durum ciddi. ntabwo ameze neza. Doktor çağırmam Tugomba guhamagara dogiteri, ndagira gukurikire. lazım. Bırak gebersin. Mva, mureke apfe. Doktor falan yok. Nta mudogiteri twakohereza. Sen çocuğu kurtar. Mwegerageza ibishoboka byose, umwana twita umutabare. Gira ukurikire, n'undi mugore uri kubyara ku rundi ruhande. Barakwereka, batugaruka kuri wa mugabo hano ukiri hano. Umugabo yumvishe ndetse abyaye n'agakobwa, bibarutse akana k'agakobwa. Umugabo akiri hano ni Mustafa, yumvishe akana k'agakobwa kavutse, yari yagize ubwoba. Turori kugira ukurikire, kumbe baritwereka, duhita tugaruka hano ku rundi ruhande, kumbe hari umugabo gutya, undi mugore yari ari ku isi hano. Hari uwamuhamagaye asa nk'aho ari umukozi wo mu rugo, aramubwira ngo umugore ntabwo ameze neza, tubwire dogiteri aze. Umugabo aramubwira ati mureke apfe, wowe ugerageza gukiza umwana. Ndagira ngo ukurikire, umugore byaje kugirangira umugore yarapfuye. Hastaneye götürmeliydik Hakkı Bey. Twakagombye kuba twamujyanye ku bitaro, Hakibe. Vücut kanamaya dayanamadı. Ntabwo yabashije gukira, yavuye amaraso menshi. Çocuğu da kaybettik. Ndetse n'umwana byarangiye apfuye. We lost a child as well. Ndagira ukurikire, turore abakiri hano yaraje hano. Ndagira ukurikire witonze. Güvenmemiş. Ntabwo yigeze anyizera. Hastalığını biliyormuş. Uburwayi bwe bwose yari abuzi. Doğum sonrası yaşama şansının az olduğunu da. Yari abizi neza ko n'ubundi atazigera abaho nyuma yo kubyara. Bütün varlığını, her şeyini doğacak çocuğa bırakmış. Ndetse imitungo yose yari afite yose yayisigiye umwana we, nuko bimeze. Bununla da kalmamış. Imitungo yose, kubera ko yari azi ko nabyara umwana wenda umwana we azabaho, imitungo yose yari yagiye yandika ku mwana yabyara, azabyara. Çocuk evlenmeden Bivuze ngo imitungo yose paranın bir kuruşu bile yok. uyu mwana abyaye, ngo iyo aza kumubyara akazakura, imitungo yari buzoherezwe ku mwana we, ngo igihe yari kuba ageze mu gihe cyo kuba yakora mariage, umwana yari agiye kubyara umukobwa cyangwa ari umuhungu, umwe muri abo. Eğer çocuğa bir şey olursa 200 milyon dolar, bu ev, her şey vakıflara bağışlanır. Ngo kandi nanone ngo uyu mwana ngo ageze ikintu aba akaba yapfa mbere y'icyo gihe, miliyoni 200 z'idolari uyu mugore yari afite twashakanye yose ngo izatangwa muri bya bigo bishinzwe gufasha abana n'imiryango ikennye, ya charity. Ndagira ukurikire, akaba yaraje hano usanga umugore yapfuye n'umwana. Dilruba, Deruba. Dilruba. Dilruba. Senin kahrını bunca yıl boşuna Ntabwo iyi myaka twayibanye kubw'ubusa tu. Bana bu kazığı atmana izin ver. Ntabwo natuma ukiraho izi trick nk'izi ngizi, ariko umwana yapfuye, urabikora gute? Kikaba kiza hano, umwana yaciyeho. Hayır, ölmedi. Ntabwo umwana yapfuye, sinabyemera. Nubwo yapfuye, ibyo simbyemera. Ndagira kurikira, barakwereka bidatinze kwigarukira muri karitsiye imwe. Bimeze bite? Biragenda gute? Umugore yavuye aho ngaho afite ndetse hano suitcase irimo. Bakwereka hano ni muri karitsiye imwe, karitsiye y'amabandi. Hari uwo babwiye wa mugore w'icishisha iki kintu afite bacyita patch, patch, patch ni iki? We mbwira wa mukinga we. Yibuka ikigabo hano, uyu mugore yaje kureba ikigabo hano. Banza ikigabo aricyo cyamukuyemo ijisho. Seni o çöplükte öldü diye bırakmıştım. Ubushize nari nagusize wapfuye. Aklımın ucunda Sinigeze ntekereza ko nzongera kukubona. görmek. Öldürdün. Waranyishe. Aynı kişi değilim. Nkanjye ubu rero ubwo wanyishe, ntabwo nkiri wa wundi wishe. Merak etme. Ntugire ikibazo, merak etme. Bana yaptıklarının hesabını sormaya Ntabwo nshaka kugira ngo nkwishyure ibyo wankoreye nanjye. sana bir iş getirdim. Ubu ngufitiye akazi hubwo. Uriya yaje kureba ikigabo aje kizaniye akazi hano. Ikigabo nicyo cyamugize ijisho kiruvanamo Zaroko. Ikigabo cyahise hamagara akana bita Zaroko. Twatangiye Zaroko ari kutuganiriza inkuru kugira ngo ukurikire bimeze bite. Hey, ikigabo bakizaniye akazi. Bakimara kukizanira akazi, gihamagara akana bita Zaroko kugira ukurikire. Barakwereka tugaruka kuri wa muryango wabyaye, umuryango wibarutse. Ubu ni umukobwa wanjye, nibyo, ni Mustafa. Mana nyagasani! Aynı ben. Amaso y'umukobwa wanjye ni nk'ayanjye. Daha bebek. Mba nuko akiri umwana. Ro. Amaso azahinduka. Artık hiçbir şeyden kaçmak yok. Nizere ko tutari bwongere guhunga. Kaçmayacağız. Ntabwo turi bwongere. Artık kızımız için. Ubu tugiye kubaho noneho kubw'umukobwa wacu twibarutse kuri iyi nshuro. Ngera ukurikire ubwo bimbarutse. Bebeğim. Tangira kuririmbira ibihozo umukobwa we hano ubwo acibaruka. Buriya abana bataririmba ibihozo baba barimo bayiberi hano. Nkurikije ubwihebe n'ukuntu kiba kindeba, kiba gisa nkaho kitaririmbiwe ibihozo. Bir baba. Tangira gusimbiza akana gutya gasinzire neza. Akana uri kubona ko baba gafite ikintu kimeze nk'amanjwari do. Umwana amugira muri manjwari, bagatangira kujya basimbiza, bakamuririmbira uturirimbo turyoshye tumushimisha. Ndagira kurikira mu gitondo cya kare gutyo bwarakeye. Nenni. Bahingaga za sunflower. Nenni. Ibihwagari hano. Aha niho ya mavuta mujya murya mubona yaturutse, mujya mubona yanditseho Hayati, hayanditseho ubuzima. Ntimuzi n'icyo bisobanuye. Çocuğu sütlaca çevirdim boynuna salla salla. Umwana waretse kumushyira aho ngaho, umwana wagira ngo umubirishe nk'amavuta. Hayda. Mujyane mu gacucu byibuze. Bir işe yaradın, oraya salıncak kurdun ya. İlla bebeği götürdüm oraya yatırtacağım bana. Ubwo wibakiye ahantu umwana turi bumujyane, ntamujyanye ntiwaceceka. Ya dönmüşüm diyor iyi ben. Umva hano natwitswe izuba ryanyishe, nawe jyana umwana. Babam beni benden aldı. Umukobwa wanjye wumvishe ukuntu usa agiye kuzadusaza. Şey yaptırmıştım yani ikimize. Iriya niyo nibakiye umwana wanjye. Buraya da yaptıracağım. Ninaba ntoya nzabubakira ikindi kinini. Ben seni uyuttururum. Bu sefer sağlam yapacağım. İp ip de. Nzabubakira inzu irenze n'iriya, ntimugire ikibazo. Abandi baraseka. Benim bu kızlarla işim var ha. Bu gidişle her sene bir tane doğur. Uriya mugabo azaguteza ibibazo, zikazajya gutera inda buri mwaka, buri mwaka uzajya uhora ubyara utaruhuka. Turugero baseka hano, kumbe yamuzanye hano mu gacucu. Ni ahantu umugabo ni ahantu yubatse kugira ngo byibuze mu gihe bari mu mirima yabo, umwana we bari kumuhuriza hano. Babası da bunu bile Umukobwa wanjye, papa wawe yakuguriye agakomo, amuguriye ka bracelet. Annesinin güzel kızı. Sinzira neza mukobwa wa mama. Ni agakobwa keza, urabona ko ari agakobwa babyara kakiri agahinja, ukajya ubona ari agahungu, ariko akako ndi kubona ko ari agakobwa. Hari ako babyara ubona ari akajeye gafite n'ubuntu bw'ubupinyapinya. Barakwereka kumbe bya bigabo, ibi bigabo babihaye akazi. Kumbe cyazanye na kazaroko, ni ikigabo twatangiranye, ndetse umugore w'akajisho aza kukireba agera kuri kire. Bize bite? Mwana bamutungiye urutoki Zaroka zano ni nyirakurikire. Iyo twatangiranye tuganiriza inkuru tutaramureba mu maso, kana karaje hano kitegereje uruhinja hano. Ndagira ukurikire. Kana karaje gutya uruhinja hano barushyize, abandi bari mu mavuta, bari kwita kuri za mbuto zabo. Uyagiye kubona abona akana kari kunyarukana ndetse umwana we. Ndagira ukurikire Mustafa umwana wanjye yagize gutya abona umwana we hakurya bari kumurengana. Ndagira ukurikire bimeze bite? Abajura b'abana barateye umwana baramwiba. Uragera ukurikire ku manywa y'ihangu, abo uko bari kwita mu bihagari byabo, mu bihwagari. Umwana yaribwe, yajana umubyeyi ko baje birukanze ku modoka. Ni ahantu mu cyaro cya kure, bya byaro bita ngo ni mu Buyapani, ahandi bareba icyaro bakacyitirira izina koko. Bari batuye ahantu kure koko. Gira ukurikire, bafata icyaro cyo muri Afurika bakacyita Japani sha. Umwana arebye gutya, umubyeyi bambuye umwana. Umwana aciye umunsi umwe umubyaye, baramumwambuye, baramujyanye, barakwereka bidatinze. Abo bazaniwe amafaranga, uyu yaje gutanga umwana. Gira ukurikire. Kumbe dore wa mukire, wa mukire. Uyu mwana ngo naramuka akuze agashaka akazagera urwego runini, nibwo azahabwa miliyoni 200 z'idolari. Ni amafaranga menshi mu nshirami, nanjye ubwanjye sinyafite uyu munsi, ndenda kuyageza. Yaje yono agira ukurikire. Kana kabonye agakomo, aciraka. Adın neydi senin? Witwa nde? Sarıl. Nitwa Zaroko. Kana koze mu misatsi gutya, arakihurira. Kana kabonye ndetse kari agahinja batanze gataye agakomo, aje kugahereza uyu mugore. Aramubaza ati: "Witwa nde harya?" "Nitwa Zaroko." Barakomeza. Umugore ari serious, ibaze ko afite n'igijwi gihiritira gutya, uvuga gutya ngo: "Eh, witwa nde?" kandi ari umugore. Umwana arwaye. Kumbe barebye gutya, umwana afite ukuntu afite do, afite urumenyetso rwaza, afite rwaza za na ca. Bir doğum lekesi sadece. Umva, icyo afite aho ngaho ntabwo ari uburwayi, icyo bacyita birthmark, ni ikimenyetso yahawe akivuka. Imodoka tugende. Wa mugabo bahaye akazi akirangiza bahita bamumena ku kanya. Kiki bigabo nta miciro bifite, atazanarabura amafaranga bari bamuhaye nayo barayajyana. Umwana bamukubita udusini dukeya, barangije abagabo biciraho. Ubanza uyu mwana yararerwaga n'iki kigabo. Aragera kuri kino. için Ubuzima bwanjye bwose ni uko bwatangiye bwanjye bushya. başlamış. Ubuzima bwa Zaroko ni uko bwatangiye bushya. Yazlar geçmiş, kışlar geçmiş. Ndetse nibwo amezi yagiye acaho gusa, Nurutani ntabwo yigeze yoroherwa, yari ababaye cyane. Acısı dinmemiş. Yari ababaye bitavugwa. Nyuma nibwo baje gushyingura umwana wabo, nubwo batari bazi ko byibuze umwana yapfuye. Baremeye baraza gushyingura, byibuze babigire nk'ikimenyetso. Buriya yarafashe igiti kimwe akigira igiti cy'ibyifuzo. Buriya yafashe igiti akajya yandikamo ibyifuzo bye, bikaba biri aho buri munsi. Ubwo bwongeye ntiyapfuye. Ndagusabye Nurutani, ndagusabye byihanganire. Da, ölmüş gibi de davranmayın. Wirira, wikitwara nk'aho umukobwa wanjye yapfuye, azagaruka. Zarok bu acının bir parçası olduğu için Zaroko buri munsi yahoraga barebera uwo muryango, urebera kure. onları hep uzaktan izlemiş. Ndetse nabo yifatanya nabo muri ako gahinda. Zaroko, umukobwa wanjye ntabwo yapfuye. Umva tugende. Ntabwo ndabizi, umukobwa wanjye ntabwo yapfuye, azagaruka. Baremeye gutya bapfa gushyingura gutya, kuko akana barakabambuye gutya, nubwo bakabambuye baremera bapfa gushyingura. Turore ngo ariko ibyo byose byari ukwicuza n'agahinda gakabije. Barakwereka kumbe ka kana baje gushimuta, dore aho kari katangiye gukura. Kapatıldığı kulede sahte bir hayat sürerken Mu gihe ndetse Zerishi yarimo yiberaho ubuzima bwa fake, abeshyirwa muri uwo muryango yari afungiwemo nk'imfungwa, kendi dünyasının Zaroko rikora kure ku mihanda, nibera mu mategeko y'iyo si niberagamo. Gira ukurikire, kumva ko kana kakuze karacyafite rwa rumenyetso rwa za na ca. Isabukuru Zerishi n'agakobwa gutya, turore. Zarok sonunda acılar yaşattığı bu Nyuma nibwo Zaroko yaje gufata umwanzuro wo kugira ngo ndetse Ay. yifatanye n'uwo muryango wari uri mu gahinda gakabije, kandi arabizi ko ari nawe wari warabibye agahinja. hayatına girmeye karar Aza kugatanga, gusa umugabo waje kuyatanga nawe baje kumwica. Umwana aravuga ngo yifatanye na wa muryango wari umaze kubura umwana wabo. Zaroko yaratangiye aza kubaba hafi, atangira gufasha wa muryango. Kumbe dore agakobwa kaza arishe. Yalnız büyüyen Zeliş hayalperest bir prensese dönüşmüş. Zerishi yabayeho ubuzima bwitaruye wenyine, adakundwa, nta kindi kintu yakuze, nta rukundo rundi yigeze abona. Gusa yahoraga afite inzozi yuko azabona igikomangoma kikazamukunda. Yarakoze umukobwa tugira kurikira. Igikobwa ni cyiza, kumva igisore cyo cibera ku muhanda, ibyo gihura nabyo buri munsi ni polisi. Ntabwo nigeze mbikora. Dore igisore. Ah, uzi ni nyakuri, bamwita Shukuru. Zeliş, göğsünde yazan ZC harflerinin kendisini o kuleden kurtaracak prensin adı olduğuna inanır. Zeliş yatekerezaga ko biha kiriya kimenyetso cya za na ca kimuriho Anladım. ari ikintu kizagaragaza ko igikomangoma cye, ndetse nk'ari ikimenyetso cy'igikomangoma cye azakibona, ikikomangoma azakunda. Ya nereden bulacağım ben seni? Nzakubona gute koko? Seni sokağa salsa bulacağız da biz onu. Sen dışarı Umva, çıkamıyorsun byibuze papa we naramuka akwemereye kugira ngo byibuze usohoke hano, Ki. byibuze ushobora kuzabona iki gikomangoma cyawe. Ntiwamenya, ni ukubera ko utajya usohoka. Başıma bir şey gelecek sanıyor. Neredeyse Ariko hapiste gibiyim. wenda atekereza ko hari ibintu bibi bizambaho, akaba ariyo mpamvu data asa nkaho yandereye amfungiye muri iyi gereza yo mu rugo hano. Ben bunun kolyesini yaptıracağım. Ha, salaklığımı Ngiye gukoresha agakufi ka za na ca. üstümde taşıyacağım diyorsun yani. Ahubwo utangira, ugiye gutangira kwambara ubugoryi bwawe. Ubugoryi ni wowe. Bulacak o beni. Azambona. Niye üstüme yazılsın ki? None se niba nyine niba nta iki ngiki, niba atazambona, kubera iki kimenyetso cy'iki gikomangoma kinyanditseho? Kuki izina rye rinyanditseho, handitseho za na ca? Ah. Babam geldi. Papa yaje. Kugira ukurikire umukobwa yakuriye mu muryango, byibuze ntabwo abizi. La Zeliş'in büyümesini beklemiş. Umugabo nawe ngo yari ategereje cyane ko umukobwa akura kugira ngo ndetse azamushyingire abone amafaranga. Kim bu? Uyu mugore mwiza ninde se? Bilmem. Ntabwo mbizi. Babamın yeni sevgilisi. Birashoboka ko burya ari girlfriend mushya wa data. Öten ana kızını beklemekten hiç Na vazgeçmemiş. Noltani ntabwo yigeze atakaza ibyizero byo kugira ngo areke umukobwa we. Buri munsi yahoraga yizeye ko umukobwa azaza nubaganiriza. Gel zaman git Nyuma rero zaman kötülerin amaçlarına ulaşmak için hazırladıkları iminsi yaje kugera, ndetse kugira ngo abo bantu babi ndetse n'uwo mugabo wari warapanze kugira ngo imipango ye azayigereho, gün igihe kiragera kugira ngo imipango ye azayikore. Agera ukurikire kwereka, baratwereka mu mujyi hano bimeze biti. Aya basi. Igihe cyarageze kugira ngo imipango yabo bayigereho, ni ugushyingira umukobwa ndetse akabona za miliyoni 200 z'idolari. Umugore yasize umugore we utarigeze amwizera. Hari abagore baba bafite ibifaranga byinshi, akavuga ati: "Ariko uyu mugabo ntabwo azayarya, ntacyo avunikiye tu." Çok güzel olmuşsun vallahi. Uyu munsi uri gusa neza, ndumva ngize ishyari. Gashuti ke, n'iki se mukundwa? Hiç istemiyorum Meltem. Hiç Simbishaka Militamu. değil. Ndumva ibintu atari byo nigeze ndota. İlk görüşte kimse sevmez. Biraz sinirdir ama Umuvandimwe wanjye uzamukunda, humura. Sen de- We muhereza igihe. Bagiye kumushyingira umuvandimwe w'aka gashuti, tugiye kuba abavandimwe, ibaze. Sen de hemen evlendirdin bizi. Umva, iyi ni engagement, ntabwo ari ubukwe bugiye guhita buba. Bu masal kafasından kurtul artık. Gerçeklere dön. Humura, humura, ibi bintu byawe byose bizaba mama. Uri gusa neza. Bagiye kumushyingira ku ngufu atabishaka. Diyoruz ki beyaz atlı prens diye bir şey yok. Kandi twese turabizi, ibingibi by'ibyo wirwa urotanga by'ibikomangoma, uzabona igikomangoma kizakufata, ibyo turabizi ko ari ukwijijisha, ntabwo bizaba impamo. Fata musaza wanjye mu bandi abakobwa birakababaza. Kumbe barakwereka hano hari igisore cyitwa ifarashi y'umweru. Tugiye kurikire turore bimeze bite. Hey, ngo cyakurikiwe hano, bimeze bite? Ah, igisore cyirukanse cyageze hano, ifarashi gisiga hasi, kwereka ko mu gakobwa hano kari. Hiç hayal ettiğim gibi değil. Sen ne hayal Ntabwo ibyo narotaga biri hafi. etmiştin ki? Uri kurota iki? Necla teyze, sen mi? Necla teyze, mbega ni wowe? Çay. Az sonra yüzüklerimizi Ngwino hano hafi, bagiye kukwambika impeta mu birori bigiye kubera hano hasi. Umukobwa bagiye kumushyingira. Ah, umukobwa bagiye kumushyingira hano. Barakwereka igisore bwo kiri kwirukanka cyibye ifarashi, bakirya inyomeko ngo ni abandi bantu babi bagikurikiye. Nshinga ndagukurikira, noncika tu bikaba nibije birakurikira. Agakobwa kaje hano, bagiye kukambika impeta hano mu kanya, kukambika fiançailles. Basore, ifa inuza yanjye mwayikunze, isaha yanjye si ibisore hakurya biri kwiyemera, ntibyaje gusaba imbigo biri hano. Ubwo ari hano byamurambiye, bagiye kumutanga ntabishaka kuza afungiranye hano. Ah, sore kumva ko yakirukanse gutya yaje hano, kumbe ahantu yaje abonye hakurya abona polisi. Hari icyaje hano, ikigabo kiza cyirukanka hano, cyaje hano hari ibyahanutse. Polisi bana basa nkaho barinze. Dukurikire hano, asa hano yitonze aje kureba hano, arebye nta kintu kiriyo. Kim takacak bunları peki? Ben anlamam o işlerden. Sen tak gitsin. Kim takacak bunları None ninde ugiye gutanga peki? impeta? Ben anlamam o işlerden. Mba ibyo simbizi, uze kubikora. Umukobwa agiye kumwambika ndetse impeta. Turore turakurikira umugabo yaraje hano. Fatih ne kadar bu? Ne haber baba? Hungu wanjye bimeze bite papa, bimeze gute? Sene geri zekalı. Genda uri kumwe na chéri wawe. Tamam baba sakin ol. Sepa ntugire ikibazo. Dedin nişanlanıyorsun. Kora ibyaha kabisa byose biracamo. Tamam halledeceğim ben. Papa ndabyitaho ntugire ikibazo. Isaha yanjye urayibona gute papa? Iranahenze. Cyana kiri kubwira se ngo papa isaha y'inzu urayibona gute? Kiri kwiyemera n'isaha. Umukobwa yaje hano hari ibyo yatangiye kumena hano. Abimennye. We wihangane. Ageze gutya araciriyeho ibintu. Yambara ubusa. Yambara ubusa mu bantu. Nyagasani. Kakoze amarorero. Bu şapşalla mı evleneceksin? Ko mwana ugiye gushakana na kariya kagoryi koko? Igisore kiri hano. Umukobwa agiye kumushingira kumbura uru nguru ko rwagacitse rusambo rwaguye mu nzu y'abakire sha. Rwaje hano nk'urusambo rwana rwabe ku muhanda boro yose rubonye ruratsimba. Ni igisore cinjiye mu muryango n'ibirori bakoze ibirori, cinjiye mu nzu kitatumiwe nk'igisambo. Kumbe kije hano hari abazamuka. Diyorum kafayı yiyeceğim ya. None nyagasani ibintu bibaye simbizi. Yaje yirukankana umugore bamwambitse ubusa hasi. Kumbe igisore kirimo indani. Ne oluyor lan aşağıda? Iki cya mbere hariya hasi ra urusambu ubwo rwinjiye mu nyubako ibintu byose by'iboro kibonye cyageze hano. Kumbe kigeze hano mu guca gutya kigwa kuri taburo, taburo zihenze. Kumbe kugera gutya hari umukobwa azamutse uzamuka gutya ni zerishi. Kumbe igisore kigiye kuvanaho taburo hano, itaburo nari nyibye. Umukobwa yaje yirukanka. Igisore nacyo kigira gutyo kinjiye gutya. Kumbe ahantu kinjiye aho hari ako cyasahuye ahantu hose umusore ariba nta mikino. Agakobwa karaje kifungiranamo hano. Ukurikire ibintu byose bagiye gukorerwa ntabwo kabyifuzaga abe na mba. Ikaze rishi ukurikire kaje hano ko gafite inzozi z'igikomangoma. Kitegereje hano kabona ifoto ya mama. Oh mama kari hano. Neredesin sen? Çık gel artık. Mama urihe byibuze waje. Biliyorum çok yakınımda. Cyangwa igikomangoma cyanjye cyaje cyo kiri. Buralarda bir yerlerde. Ndabizi uri hafi yanjye, waje ko mbyiyumvamo kuri hafi yanjye. Kumva urusore rwitsimbyeho ngwino unyize. Bir gün seni bulursam çok fena dayak yiyeceksin benden. Mbona ninkubona nzagutera umugeri ku kabuno kawe ku gatafari. Ube umukobwa yategereje abona igisore yarikanze rwari rwishe mu myenda mu makanzu gatera induru. Igisore cyagize gutya gishaka gucika kirebye hasi, kumbe hasi hariyo abantu benshi. Icyapa kumanuka gutya cyambaye imyenda giparika nabi. Hey. Cyageze gutya gitangira kwiba. Lan saat! Sana mu isaha yanjye nayo kirayanje isaha yanjye. Kim o ya? Zeliş kimdi? Uriya ninde Zeliş we? Kumbe umusore mu kugira gutya yataye n'igikweto, igikweto kiriho za na ca. Ne oldu gitmiş mi? Bigenze bite? Konuşsana Zeliş. Gira ikintu umbwira Zeliş. Ubwo kiri hano yabonye inkweto isigaye hano iriho za na ca, ikimenyetso n'ubundi nawe kimuriho ku gatuza. Karishimye Zeliş ni ikintu ubonye kusakuje ubonye iki? Karishimye kabonye ikimenyetso kiri ku nkweto y'umusore karasakuza. Yabirebye gutya ni mushuti we ubonye ikimenyetso bya nini narotaga buri munsi. İyi misiniz? Abakobwa bameze neza? İyiyiz baba. Tumeze neza papa. Eve hırsız girmiş. Hari umujura winjiye kabisa, turi kumukurikirana. Tutwarika umujura. Kumbe dore urujura rwibye, nta mikino rugira, ni urusambo. Bimeze bite? Aya basi ni Zerishi ariba, yafashe hasi hejuru. Dore kuzi hano bimeze bite? Zerishi yabonye ndetse amaze kubona igisore. Igisore bakise ni Zaroku. Cyaje hano, cyakuriye ku muhanda, ni igisambo. Tugera kuri kiri, bimeze bite? Kumbe dore ya saha ihenze cibye, kirangije nacyo gihita kinayitsapa. Kumbe kibye na ka gakofi k'umukobwa aherutse gukoresha kanditseho za na ca. Twabonye igisore n'ibintu byose cyambara nacyo cyandikaho za na ca, cyandikaho Zaroko, cyiyandikaho nyine tu. Kiba kibonye necklace kitavunitse, ewana tu, ni urusambo, ni urwa karitsiye, ruba rwabonye boro. Buriya ntirwayireka. Papa, isaha yanjye bayibye. Hepiniz kapıdayken içeri hırsız nasıl None umujura ni gute yabaciye mu muryango? Vallahi müdürüm Ntimumubuze. biz de anlamadık. Ntabwo tubizi natwe, ntabwo tuzi ukuntu yaciye kuko ntitwamubonye. Önemli şeyler çalınmamış. Bulsanız da olur, bulmasanız da. Nanjye narebye buri hamwe hose, nabonye nta kintu twibwe. Bu itlerin ayaklarını kesin buralarda. Baba, saat gitti, saat. Ni gute uvuga ngo nta kintu kibye, isaha yanjye bayijyanye? Saatine be o. Kwa kino isaha yawe ni iki? Kapıyı göstersene. Kuki utari kubereka? Ariko kubereka ruriya rukweto. Sonra sonra günah göremiyorum. Batuberetse urukweto bazamufunga, kandi nabonye ari igikomangoma cyanjye. Zaten senin nerede diyor. None ni gute umwita igikomangoma cyawe kandi se ari igisambo? Urumva ari gute wamubona? Yine de siz gözünüzü dört açın. Umva bwe, mukomeze mucanye amaso. Duyuyor musun? Muranyumva mwese? Pardon efendim. Ndakumva boss. Nerede aklın? Müdür Ibitekerezo byawe biri bellidir zaten. Toplatırız şimdi hepsini. Umva, tuzi ahantu turi buze kubasanga, humura boss, turakomeza ducange amaso. Artık. Oya, ntibishoboka. Agakobwa kahishe urukweto kawe kubabwira ko kaba igikweto cy'urusambo. Barakwereka bidatinze. Bütün semti dolaştık, hala ne aradığımızı söylemediniz. Zaten ben o ayakkabı meselesini de anlamadım. Kenancığım, okul için bir ödev bu ama seni görüp kaçıyorlar. Böyle Zaten ben o ayakkabı meselesini... Kızlar, bütün semti dolaştık, hala ne aradığımızı söylemediniz. Umva bakobwa, twarebye ahantu hose, n'ubundi murambwira ibyo mushaka. Tamam. Ubukobwa bwaramubwiye ngo bashaka kujya mu mujyi. O ayakkabı meselesini de anlamadım. Nta nubwo ndumva n'ibyo bintu by'inkweto muri kumbwira. Kenancığım, okul Umva Kenancığım. için bir ödev bu ama seni görüp kaçıyorlar, böyle tepende ışıklar Nawe ntabwo uri kumva ibintu turi kukubwira. yaptığımızı da bulamıyoruz. Twari tugiye mu bintu by'ishuri, none ntabwo uri kubyumva. Natwe ibyo turi gushaka ntabwo tubizi. Umva. Sen istersen şimdi git. Wakigira ukigira mu byawe. Başımıza bakalım ha. Sibyo, bagikozeho kifatwa na santima. Oya, iso yanyica ndamutse nkuretse. 51 durumu, bölgeye yakın birimler acilen intikal etsin. Unit ya kangahe turakeneye ahangaha? Waza bagomba kugenda. Tugende. Twebwe turi kurengeza hano ni igipolisi. Telefonunu açık tut, ben işimiz bitince Telefone yawe igume iriho, turaje, turangiza turakuhamagara. Ben ya. Nta kibazo. Kumbe cyakunzemo kamwe. Meltem, gitmese miydi acaba? Ben çok korkuyorum ha. Gel gel, o yanımızdayken çok Mfite ubwoba baramutse badufashe. Sihumbara, ntabwo bari budufate. Kumbe bafite igikweto cya wa musore. Binjiye hano muri ka kabari k'amata n'ibyayi bya make. Hayırdır kızlar? Bakobwa, muri gushakisha iki? Biz bu ayakkabının Turi gushakisha nyir'urukweto. Kumbe dore nyir'urukweto arimo idani hano, ni cya gisore cyaracibyarishe. Bu ayakkabıyı Basore, ninde nyir'urukweto? Igisore kirebye, kibonye igikweto kiritsimba, kiritsimba batamba. Yokmuş. Mba. Gidin artık. Mwigendere buriya. Da. Mujye kurebera muri filime mugasobanuye, wabona ariho buriya ari tu. Biz bu ayakkabının sahibine 1000 lira vereceğiz. Turishyura 1000 ku muntu urukweto ruriza ku burwa. Ah, mwana, ntabwo hano yabura umwe ahita yigaragaza hano imbere. Oluyor oluyor. Umva, rurankwira, rurankwira, umva, ntirugukwira ariko umva rurankwira mukinga. Abi dur deniyor. Jya ku ruhande weyiberi, jya ku ruhande, ntabyo uzi. Hahita haza undi ubakuriye mukinga ubyibushye n'ingetu. Fok. Rurankwira, dore nino ryararaburije tu, rirarahaririye. Igisore kiri hano kiri kubireba hano. Abakobwa baje gushakisha nyiri urukweto ninde. Sana ne lan? Ntabwo rugukwira mukinga, ntabwo bigukwira, biraserera. Urugamba rwatangiye mu kabari k'amata n'amandazi, kumba ari ibyagambanye. Zeyçe zeyçe al sana zeyçe. Zeke, zeke, turamubuza. Zeke ninde se muri iyi karitsiye? Bu da bunlardan biri işte. Ngo turebe ahantu hose, turamubuza. Kenan. Mana nyagasani, reka duhamagare Kenana wa mupolisi. Çek. Gira ukurikire. Çek. Ese waga gakobwa ni umupolisi, niyo mpamvu bagatwara buri munsi. Gira ukurikire, bakiri hano hari ibigo byakurikiye. Mwa dukobwa mwe, mwa dukobwa mwe. Murajya he? Muzi hano, muzi hano, mwabakinga. 1000 lirayı bir 1000 mwari bari kuba muraduhereza kiri he? Muduhereze 1000 muyabitsesha, muduhereze mwabakinga, muduhereze amafaranga. Bararira gusa. Umukobwa ari waje gushyira ikigoryi hasi, box umutwe. İyi misiniz kızlar? Mumeze neza abakobwa? Kubabwira ko ameze neza kaba karamudisha. Kumbe yituye hasi yitegereje buri gisore. Zeliş! Zeliş. Gira ukurikire Zeliş, tugende. Agakobwa kabonye igisore karaye kabonye nijoro, karaye kabonye ejo. Kalksana! Basi igisore gihita gicaho. İnanmıyorsun ben. Kuki utanyizeye Militamu? Ntabwo nkubeshye. Meltem bir dinle ya. Dur. Militamu, nyumva, ndagusabye. Vallahi gördüm. Billahi gördüm. Ndakubwiza ukuri, namubonye. Yari yambaye n'agakufi kanjye kanditseho zaci zaci. Var. Tamam, ben eğlencesine geldim. Senin Umva, bari bagiye kudukata imihogo, urabyumva? de gönlün Biriya ni ibisambo. Olsun. Niko tubwira ngo umuntu ni igikomangoma cyawe ari igisambo, ari ikijura. Ma. Ni ikijura, ntabwo bishoboka. Mısın? Uba uri engaged kandi uri engaged ku muvandimwe wanjye. Kuki utabyumva? Hem de benim abimle. Umuvandimwe wanjye yakwambitse impeta, kuki ugishaka undi musore? Kakahise karakara gacaho. Zeliş! Zarish, kumbe igisore cya jano cyatabaye udukobwa n'ubu ngubu turi gufata iki gisore nk'aho ari igisambo. Kumbe agakobwa kagutashye hano n'agahinda ni kose. Ndagira kuri kiri bimeze bite ndere kuri izindi nzobere ndetse kuri filime zanjye zongera iminsi yo kubaho bimeze bite? Wakunze nk'aka ngaka uri kureba, nimero ni 0787923391. Turuze tumeze gutya twinshi, ni njye uturekura tu mu gihugu barakwereka. Umukobwa yongeye kugaruka mu mihanda kugira kuri kirashaka kugira ngo abanze amenye umusore ninde, uriya musore Zaci ninde. Zaci aramushaka. Ahita aza muri ka gakantine noneho tu. Evet abiler, çaylar geldi. Tavşan. Mwana, munzanire icyayi tu, munzanire icyayi. Bano biba biri gutera amahane hano. Umukobwa kumbe baramuzanye yahubutse, bamumenaho icyayi hano, asohoka yirukanka: "Ndahiye, ndahiye we, ndahiye, ndahiye, ndahiye!" Karahiye, ni agakobwa. Kugira ukurikire, kumbe kakigenda gutya dore ngo karakubitana ndetse na cya gisore kakibonye, kitegereje gutya igisore karakibona. Kugira ukurikire, basi cya gisore cy'igisambo, igisore yabike ntabwo kiza agakobwa habe namba. Agakobwa kabonye kabona ndetse cyambaye na ka gakufi ke ka zeci. Zeci. Umukobwa atangira gukurikira igisore kuko igisore kiza hano hantu wibwe niho cyakuriye, ni mu marigara, niko abarara bahita ngo ni mu marigara wangu. Cyaza mu marigara, kumbe igisore gikunda utwana hano. Ziya, turakwemera. Kumbe hano utwana hari igitipe twoshya cya karitsiye kimeze nk'icyasariye muri karato, baragishuka kikamena amatafari hano. Mwana, Ziya ararenze, ibaze ko akubita umutwe ku itafari rikameneka. Ni utwana nyine tukirusha ubwenge. Turore, umukobwa yarakurikiye hano asanga igisore si kiberamo hano. Utwana turagenda tugajuga igisore hariya, kikagenda kimenesha umutwe amabuye y'amasarabwayi. Kumbe akobwa karakurikiye. Turore. Sağ ol Sarako. Urakoze Zaroko. Değil, kendim için getirdim. Umva. Fırında öksürüğünden sabaha kadar uyuyamıyorsun. Iyo ataza kuba rero ntabwo nakabaye nabikoze. Yaraye ijoro adasinze, niyo mpamvu. Kumbe umusore araza akagenda akiba, akaza agafasha abantu hano, ibyo bifashisha abantu ni Zaroko. Umukobwa yarakurikiye hano, kurikira Zaroko inzira zose umusore agenda acamo za buri munsi. Kumbe turanabo, umukobwa yakurikira buriya akurikira umurara ahantu baba. Umukobwa yaraje hano barara baba, kubitana n'umuntu do ni u Rwanda ruba rwiberamo, acana itoroshi. Barara usanga nta ribi ahantu baba, harishimye kandi bababona nta ribi tu zanavanye cya kazungu do ibinywera ibiyifeje do kiratetse, kiratetse, giteke kanwa dore mimbweti, mimbweti, dore imbweti iberi iberi. Baba babana n'imbwa n'ubundi n'amatungo magufi, nta kibazo. Ubwo arakurikira hano, yakomeje imbere areba igisore, kumbe neza neza arocyaje. Umwana w'umukobwa kurikirana igisore, kumbe ni rwa rugi winjiramo wahase ku kindi gisore gifite umubiri ni nkanjye nyine kuvuga ko gifite ibitsi bibi. Uko gitashye cyaratashye kiza gufata dushe. Buriya umurara ukuntu yoga ni ukoga umutwe, amaguru n'amaboko, agahita yahagurukira akigendera, kandi umwaka umwe ugashyika akongeraho n'indi myaka 2, 3, 5 yoga gutyo. Ubwo imvura ngiyi imunyagiye ngo nibwo aba yiyuhagiye umubiri wose. Ubundi umurara yoga amaboko nabwo akageza mu nkokora, yoga amaguru akageza mu mavi, bikaba biciyemo. Nibwo bwa mbere mbonye ikirara cyoga umubiri wose. Umukobwa yinjiye neza mu kavumo k'igisore. Abarara ariko babita, yinjiye mu mvumo. Dore ukuntu mu kavumo kameze, harimo inkweto nyinshi, kandi inkweto zindi zose zirimo handitseho zaca. Kumva umukobwa akireba hano, umurara yaraje gukaraba. Uyu murara ubanza atanywa na kore to rurara rwaraje kwinjira hano, nta buzima bwiza ruzi habe namba, rwakuze nabi. Igisore cyaje kureba imyenda, umukobwa aritegereza: mbega, mbega pinya, mbega pinya! Ubwo akiri kureba igisore hano, urusore rwaje kwambara, umukobwa arimo abireba hano. Do umusore bapfira ku gatafari gusa, usanga udusore twose twikweze. Kumbe cyagiye gukuramo, umukobwa arareba, cyabonye ubunini, agakobwa kagize ubwoba kahubuka kitura hasi gatyo. Kabonye ubunini bw'igisore, ubunini umusore afite ukuguru kwa gatatu ni kunini cyane, karitonze karahubuka kagwa igihumuri. Hello. Bite jo? Biriya ibirara ntabwo bigira isoni. Yanma. Wakangutse cyakageze ku gitanda cyako, urakurikirana igisore kubwo ukora kangutse gutya, yitegereza igisore. Dore ukuntu kireba igisore, ni cyiza nubwo ari ikirara. Ubwitegereje gutya arakireba igisore, dore uko kimureba. Karebye igisore hano, agakobwa kabaye ubuzima gatese karazwa n'ikigabo none gifite n'izindi gahunda. Irakurikire. Neredeyim ben, saat kaç? Ndihe, ni sangahe? Benim evimdesin. Saat Uri iwanjye kandi ni saa 11. Ah babam! Yewe data we! Ben çok geç kaldım. Data aranyica, nakerewe. Kajya kugenda karagaruka kitegereza igisore ikise mana nyagasani, gasubirayo. Karagaruka suwe, karagaruka gasubirayo suwe. Çok yakışıklısın. Ushobora igisore cyiza. Kageze gutya karafatwa, karangije gacaho gutya, kabwiye urusore ngo uru rusore rwiza gusa, you handsome. Kobwa kwa yagatashye irakurikire. Iyo atashye atahira kuri red carpet tu, amastairs yabo ameze nka red carpet. Kageze hano, telefone yanjye nyisize, uvuye he? Necla teyze var. Necla teyze, urankanze. Neredeydin, Cemal'le mi buluştun? Wahuze he? Wahuye na Cemali? Of. Hayır. Oya. Ama babama söyleme. Ariko ndagusabye ntugire icyo ubwira dada. Tamam. Da baba, daddy, ntugire ikintu ubwira daddy, jya mu cyumba cyawe. Sen de odana çık. Iso Öyle atakubona umeze gutyo byaba bibi. aramızda kalacak ama tekrarlama. Kandi ntabwo namubwira kuri inshuro, sibyo? Ntuzongere kubikora nawe. Yego, nigira teyze, kandi akamwita teyze. Geceler. Ugire ijoro ryiza. Umugore yakareze hano iki kajoro kishimye kabonye igisore cyiza. Igira ukurikire, ni inzozi zako katashye kari ku bududubire bwinshi. Nagira ukurikire bimeze bite, dore ukuruzi n'inzobere nijye ubyishima. Barakwereka igisore mu gitondo cya kare gutya ngo kiba kiriwe mu mujyi, kirasahura, kiragenda kigashaka ukuntu gisahura, kikaza kigasubira ndetse mu muryango w'umukobwa. Wibuke uyu muryango niwo cyahemukiye, rero cyiyemeje kujya kibafasha buri munsi. Söyle hayırsız akşam yemeğe kal. Bwira icyo gisore ngo nicyaza ko tuze gusangira, ntikize kuducika, ntimugire ikibazo ndarara. Mustafa, mufate aya makarito muze kuyahereza iki giturage, mubahereza ababikeneye bose. Oğlum çalıp çalıp getiriyorsun. Biz de burada Ariko umusore, ibintu byose wibye byose Baba, çocuk. uraza ndetse Buraya getiriyoruz. Haram. tukabihereza abana. Ubona atari icyaha? Ubona atari icyaha koko? Ibintu wibye urabizana, ibyo twibye byose tukabihereza abana bato. Onlar da senden çalıyor Mustafa abi. None se ni icyaha? Ngewe ntiwowe ntibakwibye iwawe? Nurten abla. Nurutani, yego. Afiyet Urakoze cyane. olsun. Biryoherwa musore. Mustafa abi. Mustafa abi, yego, reba. Bu da haram mı? Ha? Iyi saha uri kubona ari icyaha ngo wayirebe? Ya haram değil de. Oya, ntabwo ari icyaha kabisa. Böyle hani bunun ışıklısı yok mu böyle yanında? Ef, Kabisa iyi saha irarenze. Eline geçeni buraya getiriyorsun. Birazcık da kendi Niyo wayizanye mbega. Valla böyle iyi Nurten abla. Umeze neza Rutana be? Çocuk. Rutana, Murtana ne? Bak, Mustafa abinde öyle bir akıl vardır ki hiç parası yoktur. Mustafa ngo afite ubwenge bwinshi, ariko nanone aramutse abonye amafaranga ntabwo yabugaragaza. Kumbera umuryango witura hano barishimye, ariko bajya kuryama gutya mudamu akaza agasenga, agasenga gusa afite iganya. Mwana wanjye, uraraza kongera akareba ko umwana we wimwibwe. Geri getirebilsem. Ndifuza nanjye nakamukugaruriye umusore, nanjye ndifuza nakamukugaruriye nkakugarura umukobwa wawe. Kwereka bidatinze hano. Taşı kırabilir misin? Ziya, iruru n'iribuye warimena. Utwana tugaruka kuri cya gisore, noneho kuri inshuro bagipfutse umutwe. Mwatuzinga mwe, mureke gushuka Ziya. Birini arıyorum. Hari umuntu ndi gushaka. Bana yardım et. Wamfasha? Kumba akana kaje kurangira neza umukobwa ahantu igisore gituye. Pardon. Yewe yewe. Kimse var mı? Nta muntu uhari. Kimse var mı? Kumba ageze hano yumva telefone iri gusoneramo indani, ibuke niyo kahitaye ni agakobwa. O çalan benim telefonum mu acaba? Telefone yanjye irimo indani iri gusona, fungura ndagusabye. Kumba igisore ntabwo kirimo, kirariye mu cyaro. Iyi ni imvumo yo mu mujyi kirariramo Nyamirambo. Nza guhagarara n'urugi hano, urugi ruba rutegesheje amabuye, karinjiye gutyo. Kumbe guparika kaparitse gutyo, dore telefone iri munsi y'igitanda cy'igisore. Aşkito. Chéri. Kito. Chéri. Alo Zeliş. Zeliş. Cemal sen misin? Jamali, ni wowe? Başka kim sana Yego, ni iki? Ninde wundi waguhamagara akakubwira amagambo meza kuri telefone se? Bizimkilerle bende olacağız. Sen de gelsene. Uyu munsi ngo turaba turi iwanjye uyu munsi. He içeriz. Turaba dufite ibinyobwa byinshi turi kunywa, turi kumva n'imiziki, turi guciringa nyine. Babanla. Benim karnım çok ağrıyor. Navugisha papa nkumva niba ari bukwemere kuza. Ben gelmesem? Mba mfite umutwe, byaba byiza ntaje. Bugün evden hiç çıkmayayım No mu nda ntabwo ndumva no mu ndwaye n'inzoka. ben. Ntabwo uyu munsi ndibuze kuva mu rugo. Alo? Alo. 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 Cemal? Jamali. Zeliş. Alo? Alo. Reza ziri gucika kazi gakupa rwa Jamari. Jamari ngo ari gutereta. Rukurikire kumva umukobwa yitegereje hano do hari urwego ruzamuka hejuru muri ibirara birubaka, niyo byubatse byubaka bimeze nk'ibintu byisevingi inzira. Hari inzira izamuka igahera hejuru ku buryo iyo ugiteye uzi ko kirimo indani ntumenye ukuntu cyasohotse. Ikigo cyagatashye ni igisore, kumbe cyishe mu kavumo. Nanjye banyibye se? Uje hano usanga umuryango urafunguye. Ubundi nta gisambo biba iki, nta gisambo kiba ikindi cyahise kivanamo icyuma, ubwo ni polisi tu. Kumbe ikingi cyasanze ka gakobwa karimo kararyamye, kigera kuri kiri karimo indani. Turari gisore cyikomereza ubuzima, ibyo cyasahuye, ibyo cyagize gute, kiraje gitera intebe. Umukobwa arikanze arakanguka, umva ntugire ubwoba, panic yok. Panik yapma. Ntugire ubwoba. Saati soracaksan saat 4. Niba ugiye kumbaza ngo isaha nisanga ya buri munsi, niko ujya umbwira ni saa 10. Akşama kadar zamanım var. Ubu ndacyafite igihe kugeza ku mugoroba. Anlat bakalım. Kumbwira. Neyi? Iki se? Sen niye bana ayakkabımı getirmek için bu kadar uğraşıyorsun? None kuki ugerageza buri munsi, wari urimo ugerageza kugira ngo ugarure urukweto rwanjye, ni ukubera iki? Adın ne senin? Witwa nde? Zarok. Zaroko. Zarok. Zaroko. K mi G mi? Hey, noneho harimo ga na ca, harimo ga na ga, harimo ka na ka na ga. Zarok. K. Ni Zaroke, ni za na ka. Zarok. Zaroko. Bana burada Zarok çocuk derler. Abako nyine kera nkiri umwana banyitaga Zaroko. Senin adın ne? We witwa nde? Zeliş. Nitwa Zerishi. Aa. Oh. Kolundaki zil oradan. Ah, ubwo bisobanuye nk'aka gakufi nambaye. Yok Oya. aslında öyle değil. Ntabwo ariko bimeze. O senin adın. Ahubwo ni izina ryawe ururara. Bak. Karamwereka, kumbe ku ibere niho byanditse. Reba hano. Igisore kirebye umurara kubona ibere ry'umukobwa w'umukire kirareba. Biliyorsun. Urabona iki? Allah. Ah, wow. Ama senin adın yazılı burada. Dore izina ryawe niryo ryanditseho. Var mı? Oh, nibyo. Doğduğundan beri olan bir leke. Nyine icyo ni ikimenyetso nawe nkivuka. Neden dolayı da benim adımı Zeliş koymuş. Nyine bahise banyita Zerishi kubera ko hari harimo za nk'ikimenyetso. Ama bence o kalp içinde yazılı iki harf. Ubwo rero ndi gutekereza ko izo nteruro ebyiri ndetse n'izo nuza izo ngombajwi ebyiri zishoboye kuba nanone zahuza imitima ibiri. Bir hayal belki ama Bishobora kuba ari inzozi z'ubwana, ariko şimdi böyle bir şey olunca neye yorar ki? niba nawe wiyumvamo nk'ibi bintu ntekereza, utekereza iki? Sence bu bir tesadüf mü? Uri gutekereza ko ari ibintu bihuriranye se? Evet. Yego, birahuriranye. Benim bu binadaki bütün eşyalar yer Mba mukundwa, değiştirir. ibintu byose birahuriranye riga. Çünkü buradaki herkes hırsız. Eğer aklın varsa eşyaların Hano twebwe twibera mu buzima bw'abajura, Sen ismini yaz- kandi wowe uri umuhanga, yazarsın. none wiyanditseho n'ibyo bintu nk'ibyo. Bak orada var, orada var. Reba, reka nkubwire, Burada bir- ibyo bintu byose byanditseho dore nanjye hano bifite ari byinshi. Burada. Reba ibintu byose, no ku gatafari kanjye handitseho za ca za ci. Rero za ci ni ahantu bitanditse hano hose, ahantu hose n'ibyo birahari. Iryo ni izina ryanjye. Bir daha bakayım. Nakongera nkarirebara, kumbe kirashaka guporopota kikareba ibere do, kirongera kireba ewa. Değilim. Wenda birashoboka atari njyewe. Belki sen bizim Wenda ukaba uri gushaka Ziya. Katta bak kafası Sibyo, sızdır ama. uri gushaka umuntu witwa Ziya, genda umurebe hariya hasi cyangwa muguhamagarire. Sawa. Ni igisore kinini gifite cy'urushege. Tamam, Nyihamagare. gitme. Mbarekere imikino. Ne tamam. Sawa. Tamam diyelim ki o benim. Reka tuvuge ko ari njyewe. Buldun beni. Ukaba umbonye. Şimdi ne olacak? None biragenda gute? Şimdi ne olacak? Bilmem. Simbizi birima. Tanıştık işte, arkadaş olalım. Turahuye, reka tube inshuti. Ben evinize geldiğimde sen evlenmiyor muydun? Umva, ariko njye nkeka ko igihe nazaga kwiba iwanyu wari bari kukwambika impeta. Nişandı o. Umva, yego, byari byo, byari ukunyambika impeta. Ne fark eder? Nişanlandığım çocuğun baba. Ben evinize geldiğimde sen evlenmiyor muydun? Nişandı o. Yego, bari kunyambika impeta. Şu an düğün. Ne fark eder? None se ubundi kukwambika impeta bitandukanye n'ubukwe? Nişanlandığım çocuğun babası Selim amca. Umva nyine, uriya musore nyine nawe uriya musore, papa uriya musore twaba engaged, ise nyine akorana na papa. Babamın iş ortağı. Akorana na papa cyane. Baskı altında büyüttü. Kandi nanone papa akaba ari we muntu yizera akamurinda. Dışarı çıksam başıma bir şey gelecek sanırım. Ibaze kabone n'ubwo mvuye mu nzu cyangwa se buri hamwe hose hose ngiye, aba afite ubwoba ko hari ikintu cyambaho. Buraya nasıl geldin o zaman? None wageze hano gute? Buraya geldiğimi duysa keser beni. Papa aramutse amenye ko naje hano yanyica. Eğer evlenirsem kendi hayatımı kurabilirim diye düşünüyorum. Nanjye nari ndimo gutekereza byibuze ko nshoboye kuba natangira ubuzima bwanjye mu gihe ntekereza ko nanjye ngiye gukora mariage. O yüzden de fazla yokuşa sürmedim. Ubwo narabyemeye nyine, ariko nabonye bimbabaje cyane, sinabikunze, nabonye nta gihinduka. Biri hiç sevmiyorum. Simbishaka. Babası emniyet müdürü diye onun havasıyla geziniyor ortalıkta. Kandi ikindi, ibaze se uwo musore twari tugiye kubana ise ni umukuru wa polisi w'ina ikirara kibyumvishe, polisi ku kirara. Kurtulana müsaade. Ah, nicyo ngiye kugira ngo utahe, taha, akira, ngwino utahe. Sen al bunu da. Bak Umva. Korkmana gerek yok. Ntugire ubwoba. Ben sana zarar vermem. Ntabwo nzaguteza ikibazo. Hem bunun sende kalması daha çok hoşuma gider. Umva, ryashatse kumugaruza n'agakufi. Ibyibuze n'ako gakufi kagumane, nukagumana biraza kunezeza. Ama ben de senin değerli bir şeyini istiyorum. Ariko hari ikindi kintu nshaka nanjye kuza kumpereza ubwo nkwaye agakufi kanjye. Aklım sende. Kandi ufite urukweto rwanjye. Onu boynuma asamam ki. None se urukweto narwambara mu ijosi? Bunu vereyim. Ay. Umuhereze iyi saha se? Oya, iyo yigumane. Kumbe hari ibindi bisore byaje hano ukinga sha. Ruri kimuhiga. Bak bu mesela. Akanda kajyana, wibuke ni ka kandi ka wa mwana yigeze gutoragura kera akiri umwana muto, atazi ni uyu mukobwa n'ubundi, uretse ko umusore atabizi. Oya. Bak işte bu senin için değerli bir şey. Hadi ben de Niba ari ingenzi kuri we wakamaye se, umva. Sen git. Hadi. Akira, usohoke ya mukobwa, sohoka. Ki, var biraz daha vaktin, ne güzel konuş. Ibyo nkubwira ko utabyumva. Ne zarar gelir ki? Senin bana anlatacağın daha bir sürü şey vardır. Mesela hayatın nasıl geçiyor? Mesela zarok ne demek? Mesela Bivuze ngo niba ubuzima bwawe bumeze gutya, arkadaşlar mbwira ubuzima bwawe bwerekeje gutya kuri zara kumbara ibyaje umukinga aba hariya mwana. Tugenda tumudiye bihagije kabisa. Ubwo byarinjiye nibijeye kinjira hano biramuhiga ko Soruyordun ya. Ibanda uri guhunga. Arkadaşlarım. Mba, bariya ni inshuti zanjye, ariko Bilmem belki öyle. bagushaka iki? Ntabwo mbizi, banshaka ko napfuye gusa. هرب من هون الله لا يوفقه. Abaginga bacikiye mwana, ukurikire mwana, turori se bite? Onlarda olması gereken bir şey ödünç aldım ben. Nyine hari ikintu nabibye, narabahesheje. Veremem. Wakibahaye se? Mba narakigurishije. Urusore ni urusambo rwibye ibisore by'ibijeya, none biri kugikurikirana, bagira kurikira, batangira kuvita. Bimeze bite? Umusore ni igisambo, ni zaroko. Ari kumwe n'umukobwa bita Zerisha. Bimeze bite? Ndagute ihute ihute, ibijeya byakurikiye, ndagira ukurikira witonze. Bimeze bite? Biri kurya erigetse. Umusore yabyibye, ngo yabibye ibora. Umukobwa arababwira ati akibwira igeze ariko kitabigaruza. Bageze hano, ibisore ni ibijeya bamanutse hano bigabara icyansi. Batugende wangu, bamanuka ku isoko, bagwa mu nyanya mu isoko, bafite witsiga witsiga. Ikisore ni igisambo cyamenyereye ko bitapi birakurikira siriti kurikira ngaho mu isoko tayari ibisambo byakurikiye. Bimeze bite? Aya basi ikirari. Türkçe bilmiyorlar. Cyacika ngabo mu isoko, aracyacikana n'umukobwa. Agakobwa ni akana k'abakire, ntikazi ibyo ari byo. Urundi ni urusambo rwamenyereye kuva itapi rwibye abantu, rwarabazengereje karitsiye yose, rwarababase ni isoko. Igisore kirataruka, umukobwa yagize ari gutaruka, ntibikunda, aca munsi y'inyanya z'ibiti, inyanya z'ibimene. Yabonye agakobwa katazi kwirukanka, aragaterura, tayari tangira kuva itapi. Z'ibiti bitapi bigabo bikiza, bimena urusenda mu isoko, bimena urusenda mu maso y'ibigabo, bacikira mu marigara gutya. Bigabo ntibiva ku izima, biracyakurikira, byarakurikiye hano. Birenga gutyo mu marigara se biti byageze hano kumbe. İyi misin? Uzi neza, iyi misin? Çok heyecanlıydım. Byari bishimishije. Çok heyecanlı. Byari bishimishije. Sen hala beni tanımak istediğini... Uravugisha ukuri koko, ushaka kumenya cyane? Yego. Deli misin sen? He? Uri umusazi? Yego. Umukobwa yabwiye igisore ngo ashaka kukimenya neza. Nakwereka bidatinze, tuvuye tugaruka hano. Agakobwa karatashye n'ibyishimo byinshi. Gatangira kubwira inshuti yako Meritemu, kayibwira ibyishimo kamaze iminsi karimo. Kumbe dore hano igisore kiri se bite hano, kiba kiri gushakisha ubuzima, kiri gukanika ubuntu kamwe ku kandi. Umukobwa atangiye kwigenza ndetse cyane aho igisore kiba kiri buri munsi. Ariko igisore ni igisambo gitereye aho. It's been a while since you loved. Hold my hand. Our time's come. It's Ndetse yazanye n'inshuti ye, bazana ku gisore, inshuti ye iranabafotora hano, agira ukurikire. My hand. Our time's come. Ibyishimo n'igisore bimeze bite? Ah, ndetse n'umukobwa n'igisore hano uraza ukagira gute? Bimeze bite? Love back. If you're ready to fly.